Chars de combat, armes lourdes, à Bunagana, c'est à une démonstration de force que se livre le contingent ougandais. Déployé depuis 2 semaines, les soldats ougandais de la force régionale est-africaine disent avoir repris le contrôle de cette cité frontalière, la première tombée aux mains des rebelles du M23 en juin l'année dernière. Nos militaires sont là pour sécuriser cette partie de la frontière. Quand nous sommes arrivés, nous avions trouvé des éléments du M23 en position sur la colline là-bas. Maintenant, ils ne sont plus là, ils ont fui à l'extérieur de la cité. La force ougandaise appelle la population à revenir à Bunagana. Au poste frontalier de la cité, la reprise du transport de marchandises reste timide. D'ordinaire, la douane doit gérer le balai des camions qui transitent entre la République démocratique du Congo et l'Ouganda. Il n'y a presque plus personne. Je reviens d'Ouganda avec ma moto, je transporte de la bière. Même s'il y a des rebelles, je n'ai pas eu de problème. D'habitude, il y a beaucoup d'embouteillages. Quand le M23 a pris la ville, j'ai fui. Mais dans les camps, on souffre trop. Même s'il y a peut-être le M23, je suis revenue. Sinon, mes enfants vont mourir de faim. À Bunagana, peu d'habitants et de commerçants reviennent dans la cité, soupçonnant les troupes ougandaises de collaborer avec les rebelles du M23. Une méfiance partagée par les autorités à Kinshasa. La discussion avec la force régionale, elle sera évidemment une discussion de vérité. Vous avez vu récemment qu'à Kinshasa, le chef d'état-major général de l'armée ougandaise est arrivé parce qu'il y a des besoins, par exemple, pour ce qui concerne l'Ouganda, d'avoir une clarification sur l'attitude à tenir. Le contingent ougandais de la force régionale est-africaine devrait poursuivre son déploiement dans la région, soutenant que le M23 poursuit son retrait des zones occupées. L'armée congolaise avait qualifié de leurre ce retrait des rebelles. La bibume y'umunsi turi ku wa gatanu tariki 28 z'ukwezi kwa kane mwaka 2023. Tuba twinjiye muri studio za Radio Umwe turi kumwe na Madame Revera Pasteur Christine Coleman. Mwaba mutwumva ngo musuhuze abakunzi ba Radio Umwe, musuhuze abanyarwanda bose ndetse n'inshuti z'abanyarwanda. Yego, turabumva rwose kandi neza. Banyarwanda, banyarwandakazi, iyi ni ya saha dukunze kuganiraho. Ndabasuhuje cyane, ndabasuhuje. Urugamba rurakomeye, ibintu birakomeye, ariko Imana yaduhisemo ku isaha isa n'iyi ngo tube duhagaze turwana intambara nziza yo kwizera. Ubwo rero ni muri urwo rwego tuje tubasuhuza ngo mukomere cyane. Murakoze cyane Madame Revera Pasteur Christine Coleman. Hari hashize igihe tutaganira, birumvikana akazi kabaye kenshi. Nuko nkeka ko abakunzi ba Radio Umwe bavuze kwibona, ubona ko ntari muri studio isanzwe yanjye, ndi mu rugendo, turi mu kazi bigatuma tudashobora kuboneka muri studio isanzwe, ariko nk'uko bisanzwe akazi tugakorera urugamba turwanira aho turi hose. Aho navuga ngo bazaduhagaye rwose guhera, bazaduhagaye gutinda, ntibazaduhagaye guhera, kubera ko tuba tubatekereza kandi tubazirikana. Uyu munsi rero nageze ngo tuze kugirana ikiganiro kitari kirekire cyane, ngira ngo tuzajye dukora ikiganiro cy'iminota nka 30 byibuze imwe mu minsi itatu, kugira ngo tugumyeze kugera kugeza ku banyarwanda abakunzi ba Radio Umwe uko ibintu biba bihagaze. Ngira ngo tuze kureba ku ruzinduko rwavugishije abantu benshi cyane, aho twabonye umuhungu wa generali Rugaba Muhozi, Mungu wa Museveni, ubwo yari i Kigali, yavuga ko yagiye guserebra anniversary iwe, ariko areba abaminisitiri bari bajyanye, ugasanga ari indi mesaje yindi yari imujyanye, kuko twabonaga aho bari biciwe ukabona ko ibintu bitari biryoshye rwose, bose bifashe mapfubyi. Ariko tukaba nyuma y'urugendo rwiwe n'amaspeech yahavugiwe, byerekana ko hari ibindi biri inyuma bari baje kuganira na Kagame, kuko na nyuma yaho twabonye ko Kagame yagiye muri Tanzania ndetse akohereza n'intumwa i Burundi ariyo Nshuti Manase na Vincent Nyakarundi. Bigaragara ko mu by'ukuri ishyamba si ryeru,
hari ibintu bigaragara ko hari ibiganiro cyangwa ama negotiation hari ibintu birimo bitutumba mu karere cyane cyane ko tubizi ko mu karere k'uburasirazuba bwa Congo aho ruzingiye ikibazo cyabaye cy'akarere aho Felix yavuze ko atazigira aganira na RDF naho Kagame we kuvana ingabo muri Congo akaba akomeje gukina ya mikino ye kuva muri za 1990 aho abeshya ngo yatanze ibice bimwe na bimwe mu by'ukuri agenda yubaka ibindi cyangwa yongera ingabo mu tundi duce ariko ibi byose bikaba bigaragara ko mu by'ukuri iyi ntambara byanze bikunze igomba kuba kuko bigaragara ko Kagame we yakomeje kuvunira ibiti mu matwi Congo turayibona igumya kwibikaho ibitwara bikomeye cumi twabonye ubwo yasinyanye amasezerano n'igihugu cy'Ubushinwa intwaro zigera kuri z'agaciro ka miliyari 5 ukabona Abarusiya nabo ni uko basuya bati ibikoresho nitwe tuzabitanga icyo muzakenera muzatubwire tuzafasha ino ntambara mpaka muyitsinze ariko tukaba tubona ko hari ikibazo cy'intambara mu karere irimo kugenda yotota twamanuka twazamuka tukareba muri Sudani ukuntu biriya bice bariya bajenerali bombi bahanganye umwe ari kuri side ya Amerika undi kuri side y'Uburusiya ukabona ko ari ibintu nabyo byatunguranye izi ntambara zo muri Sudani abantu bakavuga bati Kagame nawe mu karere bigaragara ko hari icyo arimo gutegura kandi intambara ukabona ko na ziriya ngabo za Eastern Africa zaje kubungabunga amahoro cyangwa amahoro mu by'ukuri nazo ubona ko bagenda bigura intege cyangwa se baracyategereje njye nakunze kuvuga ngo ntituzagaye iritararenga kubera yuko byanze bikunze hari gahunda kubera ko intambara yo keretse uwigiranye ni nyinshi intambara mu karere irahari kandi nkuko Felix yavuze ati njyewe nzavanaho Paul Kagame iyo ntabwo ari ijambo yavuze arimo gukina kandi n'uyu munsi ubona cyavuga ati ntabwo nzigira nshyikirana na RDF M23 arabizi neza ko ari u Rwanda ya mikino rero bamukinnye yo gushaka kugira ngo abanyarwanda bite abakongomani noneho bagende babashyire mu gisirikare ariyo mpamvu na bagaruka kuvuga mu gisirikare cya Congo ngo nta kigenda ni mu gihe kubera ko cyari kirimo abacengezi benshi desinfiltre nyinshi kandi ziri mu nzego zifata ibyemezo byumvikana ko mu by'ukuri bari en faveur ya Kigali bose aho navuga ngo mu minsi mike maze iminsi mukurikirana mwemo yabona gute ko bigaragara ko Kagame akarere ashaka kukoreka akakinjiza mu ntambara kandi tubona yuko izasiga yangije byinshi cyane ni kimwe abitubwira François nkuko ukunze kubitubwira uti buri mu general wese arwana intambara ye ya nyuma rwose ndabona ko buriya buhanuzi bwawe nibwo kandi uko kujya kurwana iyo ntambara ashobora kwibwira ngo niwe ariko n'Imana yabimukuruyemo kugira ngo nyine amaherezo ye abe ubwo rero nkavuga ngo intambara nyantambara kuko nibwo igiye gutangira nkuko bivuze muri Sudani hari intambara ikomeye ariko wareba muri Sudani ugasanga ahubwo habaye battlefield ya superpower habaye isibaniro ry'ibihugu by'ibihangange ndabona rero na hariya muri Congo ariko bigiye kugenda wagira ngo urabona ko Congo nibwo yari ikinjira muri EAC ubundi imyaka yose ntabwo yigeze ijyamo wagira ngo bayikuruyemo bazi ibyo bo bazakora kuko urebye biriya bihugu bya EAC surtout ukareba nk'uriya mu generali wabo muri Kenya ni Jeff niko yitwa ahagira ngo urebye wagira ngo ni umwe mu ba M23 wagira ngo ni umuvugizi wabo wagira ngo ni umwavoka wabo buri gihe donc we aba ari ku ruhande ababajwe na M23 nkababajwe n'abandi bari kwicwa ubwo rero ukareba kuko uti ariko EAC binjiyemo kitegede bakayimwinjizamo bakayimugiramo inama wagira ngo bari bazi ko bazatera noneho batera kiyambaza EAC ariko kumbe EAC iri ku ruhande rwabo ba terorista abo ba M23 ba RDF hanyuma rero nkavuga ngo Burundi ku ruhande rwanjye mbona bukomeje kwitwara neza muri gahunda barimo ariko muri iriya ntambara iturufu nta yindi
imishyikirano mu Rwanda iturufune genocide burya genocide bahora mu kanwa genocide iki genocide iki ubu ngubu rero ikintu cyose barashaka imishyikirano na Felix yababereye ibamba navuga ngo Felix ni umuperezida wa mbere uhagaze bwo mahari ku isi yose kuko andi iyo bagushyizeho pressure mu mishyikirano abantu bageraho bagakorwaho niyo pressure ariko Felix ahagaze neza ari kuvuga ati nibashaka abanyishe nkuko bishe Lumumba nge ntabwo imishyikirano nzayikozwa ni ibintu turimo tubona cyane mu by'ukuri Kongo bafatiranye bayitera yari ihagaze nabi kubera ko mu by'ukuri Kagame afitemo ibyitso abantu hose mu nzego zose ariko ukabona ko imaze kwiyubaka no kwigwizaho ingufu zikomeye cyane ku buryo twibaza ngo ese ejo mu gitondo intambara itangiye bagafatana mu mitsi u Rwanda rutayari kurwana na Kongo ngo ifite amafaranga ngo yashaka abamerisoneri kazana ibibundi kazana ibidege nk'uko yemo kuzigura u Rwanda rushobora kurusenya mu gihe gitoya tukibaza tuti Kagame yaba ashaka gushyira mu bikorwa bimwe yavuze ko uko yarusanze ariko azarusiga kuko ibi bintu utagira ubwoba urebye ibintu Felix Kongo irimo kugura imbunzi irimo kugura ibitwaro igura ntabwo utese utagira ubwenge ariko twakomeje kwibaza ikintu cyari cyazanye muhuzi mu Rwanda muhungu wa Museveni abeshya ngo baje mu anniversaire ariko ni ibindi byari bibazanye ko nyuma y'urugendo rwiwe na speech bavuze kubona ko harimo ikibazo kubonye ko Kagame yagiye Tanzania yohereza intumwa i Burundi byanze bikunze Kagame ashaka ibiganiro ntizagutangaze ubonye Abarundi batumije inama y'abaperezida Kagame byanze bikunze agomba kuzapfukama navuze nti buri mu general wese agira intambara nyuma rwana yatsinda akaba marshal yatsinda agapfukama ariko ari coincidence yo kubona Kagame agiye Tanzania the same time yohereje intumwa i Burundi Vincent Karundi ushinzwe iperereza mu gisirikare ndetse nuri ya nshuti Manase kandi twatubizi yuko mu minsi yashize ejo bundi za sake hariya za Masisi ingabo z'Abarundi ziri muri yase zatewe na RDF Abarundi birwanaho bicamo benshi ndetse bafatamo cumi na bangahe barafunze iyo ni kandi bafashe Sandra Abanyarwanda iyo nayo ni dosiye ikomeye cyane nkeka ko ishobora kujya mu bita Nyakarundi i Burundi kubera n'ikibazo cya kigiye kuba i Burundi cya kudeta nabyo ukabona ko harimo ibintu birimo bitambuka muri kariya karere twibaza ngo ni ibiki byanze bikunze ntabwo abona ko akarere kagiye Kagame mwene Rutagambwa agiye gusenya akarere akazagasiga ari intambara imivu y'amaraso kuko niho birimo kwerekeza kandi Kongo idetermine imishyikirano bakize hasi hanyuma rero Kongo bayitera bwa mbere nyine urabona barabafatiranye ntabwo bari biyubatse mu buryo bwa gisirikare ariko kugeza uyu munsi Kongo ni igihugu cya munani gikomeye muri Afurika mu buryo bwa gisirikare ibyo babireba bakurikije intwaro bafite babireba bakurikije amafaranga bafite bakurikije ndetse n'ingabo bafite u Rwanda rwo nta nubwo ruri muri 30 ntabwo ruri hehe mu kuba igihugu gikomeye mu buryo bwa gisirikare ubwo rero mvuga ngo ya Kongo ya kera bateye ntabwo ariyo Kongo y'ubu ni ukuri muri uku kubatera batumye bagira za experience nyinshi hanyuma rero ruriya rugendo rwa Muhozi nk'uko nawe wabivuze nanjye nemeranya nawe ruhatse ibindi kuko se urajya muri anniversaire ntujyanye umugore wawe ntujyanye abana bawe ntujyanye famiye yawe ahubwo ujyanye abaministre ujyanye ministre de la justice ujyanye abanaba ubwo se ibyo ngibyo bivuze iki ni imyiteguro barimo n'amasezerano kuko bavuze ko umwe naterwa undi azabatewe hanyuma rero nyuma y'ibyo koko nk'uko bivuze twabonye yuko ohereje delegation mu Burundi noneho Kagame nawe akajya muri Tanzania ariko na EAC uyu munsi yohereje delegation yabo muri Kinshasa kandi icyo bari gusaba ni imishyikirano bagerageje ibintu byose boherezayo perezida wa France boherezayo uriya Sarkozy uriya wavuyeho boherezayo Ubwongereza boherezayo Ubusuwisi
boherezayo isi yose kugira ngo bagende bashyire pressure kuri Tshisekedi ariko arabananira barashaka ibiganiro ariko twababereye ibitambo bityo Kongo yatwigiyeho bazi yuko ari ibyo biganiro bafataranye n'abanyarwanda babesha bakagera nubwo ndetse bishe n'umukuru w'igihugu cyacu ubwo rero abazayirwa imishyikirano ntabwo bazayikoze ikindi nange kuvuga iriya ntambara nta shiti ubufaransa uri inyuma y'abanyarwanda ubufaransa nibwo buri kubaha intwaro ubufaransa nibwo buri gutraininga abasirikare babo ariko se ubufaransa bwo buhagaze he ko buri munsi hari umuntu uri mu bufaransa mvugana nawe buri munsi ko imyigaragambo byo imeze nabi bigeze naho mu bufaransa abakozi batakijya ku kazi bigeze n'ubwo amashanyarazi rimwe ngo aba yabuze ku buryo abantu bahera muri esanseri kuko abantu b'amashanyarazi baba bagiye mu myigaragambyo ubura nkavuga ngo iyi ntambara ntabwo u Rwanda ruzayitsinda u Rwanda ruzatsindwa u Rwanda Kagame mbese ingoma ye ndabona ko igiye gushyirima ariko at the same time n'ingoma ya Macron nawe nuko imeze nawe imeze iri kujegajega cyane iri hafi guhirima bazagendera hamwe hari ikintu maze iminsi ntekereza abakongomani bati Kagame udashaka kuganira na FDLR kuki yifuza ko tuganira mu 2023 agiye Tanzania none agira Tanzania ubwa perezida wa Tanzania akamusaba mission na FDLR yazabigenza gute kuko byanze bikunze mu karere turabizi neza ko Kagame nabo azasabwa imisikiro na FDLR byo byose barabigira gute ariko byo bizabaho kimujyanye Tanzania amahoro yo mu karere birasaba ko Kagame agirana imishyikirano na FDLR ndetse Kongo nayo nta kibazo cyo kugirana imishyikirano na 2023 igihe cyose RDF izabitarimo rega bariya abakongomani barimo b'abakongomani nyabo ibibazo byabo biri politiki bizanabikemura bayibamamaze nk'abandi kuko Kongo yavuze ko bimwe byo gufata umuntu wariserije mu Rwanda abariya bankunda Kabila agahita amugira generali turaba bafite benshi cyane bahise bagira ubu jenerali baraserija dufite nka bariya ba jenerali Obedi abantu tuzi bavuye mu ngabo z'u Rwanda arabaserije ariko bageze hari abagira abajenerali nibyo nahoze ndeba ku mateleviziyo kinshi asaba ati Kagame yadusuzugura ntiyadusuzugura gufata umuntu yari umushumba aragira inka kubera ko aze kwica cyane bakabamuha irya koloneli cyangwa jenerali de burigade abo nibo bajenerali bafite benshi cyane uburyo Kongo ibyo yavuze ko bitazongera kubaho rwose kandi ayihagaze irahagaze tukaba tuvuga tuti iki kibazo cya Kagame udashaka kuva ku izima birinze bigera hano aho atagishobora no gusubira inyuma kandi intambara yo turimo turayiboneza nubwo mukaba barimo kugerageza kugira ibyo bazimazimya n'iki ariko ikigaragara cyo iyi ntambara izaba kandi buri munyarwanda wese azishyura cyane cyane bo mu gatsiko abona ko ibintu byarabarenze sinzi uburyo bazayirwanamo igihugu kirakennye nta mafaranga sinzi Felix yavuze ati ni ukwiyahura mu by'ukuri niko ndimo kubibona mu Rwanda nyine bizabazomana kubera yuko n'akabazo gatoya ubungubu mu Rwanda kugashakira umuti ntibakibishobora urabona nka kiriya kibazo cyo muri Kangondo uzi ko abantu babimuye none hari abo bashyize ahangaha bakabakomeje kubasenyera kubatwara inzugi n'akabazo nka kariya ko muri Kangondo no kugashakira umuti ntibabishoboye none ngo bagiye gushakira umuti Kongo uyu munsi hari amakuru nyayo ndetse yavugaga yuko ahantu muri Masisi abarundi bari bamaze gutsindira M23 bamaze kuhafata bahahereje FARDC umukomanda wa FARDC yahise ahazana ngo ingabo 1500 z'abakongomani arabahasiga bati iki ni igihugu cyacu ibyo rero kuri RDF kuri M23 bivuze intambara ubwo urumva ko ntabwo intambara ibonye igisubizo ahubwo intambara igiye kurushaho
Nukuri intambara nibwo nyantambara nibwo igiye ku hari kintu waruvuze uti se Kagame wanze kuganira na FDLR reka nkubwire Kagame azifuza kuganira na opposition abibure Farawo ni kamera Farawo anangira umutima batiganira na opposition ihanze ganira na opposition FDLR FRN atishwi nyine ni ko Farawo akora ntabwo ava kwizima kuko nta bwenge Farawo akanguka byamuzomanye byageze handi amazi yarenze inkombe wabonye se ko inama y'abadepite muri Congo yateranye ivuga ko ari amagroupe arme ariya abamayimayi nandi magroupe ndakeka wenda ko na FDL shakurimo bavuze ko ntabwo bakitwa iyi groupe izina babahaye n'abareserviste bivuze yuko babandi mwavugaga mukajya muri security council ya ONU mukavuga muti utwo dutsiko twose nidushyire intwaro hasi bari kukubwira bati ibyo ngibyo ubyibagirwe baba abamayimayi baba auto defense bo muri uyu mutwe n'uyu bose bahindutse abareserviste ba Congo kandi koko bashyize hamwe bo bararinda igihugu cyabo bo ni abapatriote noneho rero bati twabaha izina abareserviste ibyo washakaga wovuga ngo abo ba FDL nibashyire intwaro hasi abo bamayimayi nibashyire intwaro hasi ibyo ngibyo byibagirwe kuko ari abareserviste ukumva rero ko u Rwanda ntabwo ruri guhabwa ibyo rushaka ahubwo u Rwanda ruri gutakaza ariko Kagame ntabwo ari kuva ku izima ari gushaka imishyikirano ari gukomeza kohereza y'ingabo zagera bagahunda bakica naho ngaho duhagaze ni ibintu biteye agahinda cyane iyi ni intambara ikomeye cyane kandi ubona ko Kagame ubundi kurwana kwiwe akoresha amafaranga akajya muri fayidesi yari muri fayidesi akabacukisha ayo mafaranga ariko bigeze kwa ba wazalendo bo ntabwo ntibishoboka n'abana bari aho ngaho rwose ubona ko nta nyungu bayifitemo aha ni intambara izanakomera cyane kuko aba wazalendo umunsi bazabwira bati tugiye gutera u Rwanda nkeka ko nta cyatsi cyangwa insina bazasiga kubera yuko bafite ubugome amisi ubugome bafite umujinya nibyo kandi si nibyo gusa yabakoreye imino myaka yose kandi si nibyo gusa nge ndabona na biriya biri muri Sudani aho noneho ntabwo bikiri ibi n'ibi ahubwo noneho it's about Uburusiya Ubushinwa na Amerika none rero uribuka igihe delegasiyo za ONU zari ziri muri Congo Kinshasa ndabyibuka neza guverinoma ya Kinshasa yarababwiye iti niba mwebwe mutadufashije niba wowe Amerika utadufashije niba wowe European Union utadufashije twe tuzigira ahandi none rero tukaba twumva ko Congo igiye mu Barusiya igiye mu Bashinwa ubwo urumva bigenze gutyo noneho na Amerika yahita izamo uri kubyumva ubwo ni ukuvuga ko noneho intambara ibaye intambara y'isi yose ihuza ibihugu by'ibihangange hejuru ya Congo izaba ari intambara ikomeye kandi Congo nayo ibyo aribyo byose abadepite bari kubivugaho kugira ngo bafate icyemezo noneho bajye mu ntambara yeruye n'igihugu cy'u Rwanda ibyo ni ibintu ngenda ndabona biri kuza ndetse ngo ni Kigali abantu barabizi abantu ntibakigurisha imikino uriya muhungu wa Museveni yabivuze ati nibatera nko wanjye tuzarwana nta n'icyatsi kizahasigara ngo bariteguye kurusha ngo birenze kwitegura ubwo no kuvuga ko Congo izaba ihanganye n'ibihugu bibiri at least izaba ari intambara ikomeye ariko njye ndabizi ko Congo izatsinda kuko Congo yubaha Imana Congo ntabwo bamena amaraso u Rwanda rukagenda rukabatunga agatoki ngo barica kandi ari byo bari gukora
ngo nyaboneka aho hantu masisi bafashe abo banyeko ngo bageze bari kwasanga imirambo imirambo bari kora imirambo irenze 400 y'abantu b'abaturage basanzwe ubwo rero urumva ko guverinoma yica kwisi hose ntabwo izashyigikirwa niyo haza igihugu kikakujya inyuma nikibona uri kwica kizakureka kandi uwisha abanyekongo ashobora no kwica abanyamerika ashobora no kwica ubwoko bwose kwica rero nta gihugu na kimwe kizagushyigikira nicyo kibazo ndimo buri munsi mbwira abantu ngo ubona intore ziraho zirimo zifana zicecetse ariko intambara barimo gukinisha ni intambara izaba ikomeye kongo irimo iritegura intambara zo mu kirere zimo zo kirere tuzi icyo zikora ira kigali bashobora kuyisenya za butare za gisenyi kiba cy'indege bashobora kukirimbura denku ka rwanda ni ahantu pe strategique ni ahantu hake cyane ziriya siko eshanu zishobora kuza zikarimbagura ahantu hose zikabirangiza none se uribwira ko imana izatumaho ko u rwanda rukomeza kuba indiri y'ibibi byo bituruka ikuzimu ibintu byinshi ziriya nyubako nyinshi zubatswe hejuru y'amaraso zubatswe hejuru y'amafaranga y'amibano muri congo donko ziriya nyubako nyinshi ziriho umuvumo ubwo rero ntabwo ibintu byinshi bizasigara nyuma y'iyo ntambara ibyubatswe byose mu mafaranga yo kugambana mu mafaranga y'ubugizi bwa nabi biriya byose bizasenywa njyewe mbona ibizaba mu rwanda ari nk'ibyabaye uburusiya buteye ukraine ukabona nyine inyubako zikomeye zose zarangiritse zarabaye ivu mbona ko ariko bizagenda kandi u rwanda ni ahantu hato baragiye bubaka agace kamwe kigali ubwo rero kigali ntawe uyobewe aho iri hariya ni piece of cake rwose bagenda bakarangiza umunota umwe ariko nk'uko nakubwiye rero ntungira ngo tuzajya dukora ikiganiro kigufiya wenda rimwe mu minsi itatu nk'uko nakubwiye mu bihe bikomeye nubwo tuba turi mu rugendo tutari mu rugo twongere twisegure ku bakunzi ba radiyo y'ubumwe rwose babonye ko ntari muri studio iwanjye aho dusanzwe dukorera ariko navuze ngo aho twaba turi hose haba mu ishyamba imvura yaba igwa itagwa neje yaba igwa itagwa tugomba kubagezaho amakuru kugira ngo tubagumye bamenye ibitambuka ngaho rero fata iminota ibiri cyangwa itatu ugire ubutumwa bwihariye usigira bariya abanyarwanda na bariya abaturage bose bo muri congo cyane cyane ko tubona ko akarere karimo kwerekeza mu ntambara kandi izasiga isenye cyangwa yangije byinshi ye nibyo ni ukwitegura abantu rwose bakiri mu ndoto abantu bakiri muri vision 2050 ibyo ngibyo mu byibagirwe ubu ngubu ni ukwitegura ese uriteguye gutaha mu ijuru ese uriteguye mu biryo warabitse ese umutima wawe uri hehe ni ukwiheza mukitandukanya n'abicanyi ijana ku ijana mukitandukanya n'ingengabitekerezo mbi iriya ngoma yazanye mu gihugu cyacu mukigisha abana banyu kumenya ikibi n'icyiza mukirinda kwinjira mu byabo kuko ibintu bigiye gukomera ubudonko ni ukwitegura ababishoboye navuga ngo mwitaze ababishoboye rwose muhunge hari abantu benshi bahunze kandi bagahunga mu buryo imana ariyo yabikoze ufite aho wajya yagera aho wajya kuko gasigaye ni gatoya kandi imana izabohereza ubutabazi mu mutima wanyu muzabatabaza abari bo muzabagizi ba nabi n'abagizi ba neza abari bo mugomba kumekinga shuwa ko muhagaranye n'abatabazi abatari abicanyi mugomba kugenda kurabicanyi kuko imana igiye guhora nimukomere cyane musenge ubudatuza natwe turi gusenga aho turi hose turi kumwe namwe murakoze murakoze cyane madame revera pasteur christine koremani mu izina rya radiyo umwe kangushimire rwose kandi nanjye ndangize mvuga nti banyarwandakazi turi mu bihe bikomeye igihugu kimukerekeza mu bihe bikomeye cyane
arabirengagiza ndabizi ko twese dufite amaso abiri amatwi abiri ibyo tubona nibyo babona ibyo twumva nibyo bumva ariko bakagumya gukora nkaho nta kiba nkaho se hari icyo bizeye ariko nkuko nabivuze uteza intambara ariko ntabwo umenya uko izarangira Kagame yaravuze ati ngiye Kongo nzayinjiramo ntawe uzambuza ariko amezi icyenda arashize bataguma byananiranye abana ba rubanda twarabonye ubwo barimo batwikwa na za sikoyi hariya za masisi hariya za sake special force ibyo babakoreye mwarabibonye ko iyo bita sikoyi 25/25 yari imwe ibahindura ibyo ifundi igira ibivuzo ibi byose kuba tuvuga ngo ni umutungo w'igihugu ni uguteza amarira mu miryango ya rubanda n'abana b'abanyarwanda barimo kugwa ku izo ntambara nta wakagame burimo nta wakabare burimo nta bamubaraka muganga urimo keretse ahari wenda uriya bamurokore bafatiwe Kinshasa ariko ibi byose bikagaruka bikagira ingaruka ku bakongomani aho tuvuga miliyoni y'impunzi abapfuye ntibagira umubare kandi n'ubundi baba bapfa kuko izo ntambara zigenda zinyura zigenda zihitana abantu ibi byose ari impamvu nkunda kuvuga ngo nyuma ya Kagame na FPR dufitanye urubanza kandi nkanabwira ngo buri mu generali wese agira intambara nyuma rwana yatsinda akaba marishari yatsindwa agapfukama agasaba imbabazi uwo bari bahanganye ibi rero nkabavuga ngo abanyarwanda ni amateka arimo kwiyandika ni amateka arimo kwisubiramo ibi byose twarabivuze kuri radiyo ubumwe baberetse aho byerekezaga tangire kuva mu kwa kabiri k'umwaka ushize kugeza uyu munsi wa noneho murabona ko ibyo twababwiye byose niko bimeze nta cyahindutseho mwene Rutagambwa y'igihugu arashaka kukijyana mu ntambara kandi izi ntambara ntabwo zifite inyungu abanyarwanda ahubwo niba mpatse ibihugu bamukoresha kugira ngo bashobore gukoza intoki n'ibiganza ku mutungo wa Kongo ubundi twebwe tugire ikibazo kandi twiteranye n'abaturanyi nk'uko tubibona intambara irasenya ntabwo yubaka kandi izana umuvumo mu karere nk'uko bisanzwe rero mwari kumwe nanjye François mutuye mu ngo twongere tubiseguyeho rwose tuzayadukora ikiganiro kigufiya kubera aho tuba tugikorera turi mu rugendo turi mu kazi ariko ubwo ntabwo bizatinda igihe kizongera kigeze twongere dusubire muri studio yacu mu rugo aho dusanzwe dukorera ariko nk'uko nababwiye nti haba mu kazi tuzajya tubagezaho amakuru haba mu ishyamba nk'uko bimeze aho turi hose haba mu modoka tugomba kugikora kubera ko mba nzi ko mfite abasirikare mfite amakamandazi dukorana nka madamu Revera Pasteur Christine kuri mwana utajya untenguha ba Christine bombi nzuze na mama Christine Mukama izo ni ingabo rwose iyo mbafite ku rugamba mbavuga ngo aba ngaba rwose mbafitiye icyizere niyo nabasigira urugamba baruyobora kandi koko ni mu by'ukuri mwarabigaragaje kubera ko kuvuganira abanyarwanda nicyo kintu mwashyize imbere twongere tubashimire rwose mu izina rya radiyo umwe nk'uko bisanzwe rero mwari kumwe nanjye François mutuye mu ngo nongere nshimire n'abatekinisiye ku ruhanga rw'ibyuma badufashije kugira ngo iki kiganiro gishobore gutambuka nongeye kubashimira madamu Revera Pasteur Christine Coleman.